RRA. Rwanda Revenue Authority. Oh my God, ntabwo ari mbizi neza. RAB. RAB. RAB, Rwanda Agriculture Board. Okay, UNICEF. United N'ubundi ntabwo uzi kuri F, foundation niyo yandikwa, ariko ntibapfa kubitangira ngo bisoze. Okay. RBC. Rwanda Broadcasting Agency. RBC. RBC, nabivuze RBA. RBC, Rwanda Biomedical Center. Ah, yari ayawe. Okay. Okay. Twagiye sasa. Ikibazo cya gatatu kirabaza ngo ni irihe bara warya? Ibara warya. Harimo orange, harimo icyatsi, harimo n'umutuku. Icyatsi. Ibara narya, orange. Kubera iki se? Orange. Aranyibye. Oya, ntabwo akwibye, nibyo. Twagiye. Twagiye. Ni iki, sibyo, gihora kiza ariko kitajya kigera? Kitajya Kigera. Izuba se? Oya. Ikintu gihora kiza ariko kitajya kihana. Yego, harimo ibintu bitatu byo guhita. Harimo gari ya moshi, harimo amakuru, harimo ibintu. Ejo. Asa twese uko twavuze ariko. Ariko nyine wari utanze, ndabizi ko mwese muzi Icyongereza n'Igifaransa. Gake. Gake cyane. Ntacyo, muragerageza, sibyo? Nzajya mbabaza ikibazo mu Cyongereza, mugisubize mu Gifaransa. Twagiye. Please. Pardon. Ntabwo ari byo. Please. Please. Gusaba imbabazi. Please, please. S'il vous plaît. I'm sorry. Désolé. Cyangwa nawe no kubimenya. Okay, twagiye. I love you. Je t'aime. Ah, Ntabwo utazi. Twagiye. Nice to meet you. Enchanté. Oh my God. Ariko mara, okay, tugiye ko watwaye menshi, tugomba rimwe, kabiri. Ntacyo, scanning yamaze agenda kari kagiye kunyica. Okay, game ni ibisazi. Byari ibya danger. Mbega amafaranga aya yose ni ayanjye. N'aya yose ni ayanjye. Tugiye kureba watsindiye menshi. Tugiye kubara. Rimwe, kabiri, gatatu, kane.